yewe kabana we uno mwana yabaga muri urugora n'inshuro najyaga amagenda yewe yo yagukura mu byizerwa pe ariko uyu ni umwana pe urabona kiriya kibuno yewe reka mbyihorere hariya amashyamba gusa kada gira neza murumuna wawe afite ibitako narebye nayo yose se cyangwa bagukanda be uri voka se izi ni voka ni voka izi urabona ashinzwe kumenya Alikimanije kuhindura mu buzima bwanyu bwa buri munsi amin aya nini repozo mendo ta kandi wewe ko byakunaniye no kumubona yambaye ngo nawe ngarakaze kagenda avuza umurizo mu bapantaro gusa ngo nawe ngarakaze yewe kabana we uno mwana yabaga muri urugora n'inshuro najyaga amagenda yewe yo yagukura mu byizerwa pe ariko uyu ni umwana pe urabona kiriya kibuno yewe reka mbyihorere ariko amavuta y'Uwiteka yagutembagaraho kubera neza humura ariko moya urakuza Pastor Peter mumeze mutese bari turahuna ndabona umwana yakomeje kuremba umwana
none se ko mbona ntakajyamo. humura ariko ndabizi naraye nsenga hari Imana irakora. Hari Imana irakora kabisa. Wenda mama we reka arebe ko icyo yagerageza. Ntacyo arimo kurya ntaki kwa muganga nawe nta kintu batumariye rwose. Mama wameze ute? Twari turaho usibye ikibazo cy'uyu mwana aratwikumurira umwanya umwe ubundi umuntu ukagenda. Sinzi ikigeragezo rwose Satani yateje kuri uyu mwana uburwayi budakira. Naraye nsenga Imana iracyamunyeretseho ariko ndakeka Imana irakora ku buzima bwe. Bitari bumeze neza ariko agakiza se agakiza murabona bimeze bite mwebwe? Agakiza tukarimo neza. Mumara tugiye gusenga Imana ikigiye gukora. Yesu ashimwe. Amina. Amina pastor. Nukuri ndagira ngo tugiye kuririmba indirimbo y'Ijana mu gushimisha Imana. Hanyuma duhamagara Imana kandi n'isi hari kirakora. Turasoma n'ijambo ry'Imana. Siko bimeze. Mana nuko wafashaga basogokuruza niko natwuza dufasha umyakirimbe umuyaga wishuheri urauturinda uzatubera budashirita kera bakwiringira abo ngabo bari mu mahoro tugufite nitwifuza ayiwe undi murenge tugufite mwami Yesu tugufite nitwifuza ayiwe undi murenge tugufite nitwifuza ayiwe undi murenge. Amina. Amina Peter. Amina. Yesu ashimwe cyane. Muhumure hari Imana igiye gukora ku buzima bwacu. Amina. Ndakeka imigozi yari yambiriwe umwana uyu munsi ishobora gucibwa. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo ari gukiza umuntu ahubwo Imana ni ikiza. Amina. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Zaburi 40 duhereye ku murongo wa mbere dushitse ku murongo wa 5. Yesu ashimwe cyane. Vuga Amina Peter. Humura ikigeragezo buryo kije nuko inyuma igisubizo kiba kiri hafi kugeraho. Yesu ashimwe cyane. Ijambo ry'Imana rambira ngo nategereje Uwiteka nihanganye anegera ugutwi yumva gutaka kwanje. Amina. Yesu ashimwe cyane. Kandi ankura mu rwobo rwo kurimbura no mu byondo by'isayo ashyira ibirenge byanjye ku rutare akomeza intambwe zanjye kandi ashyize indirimbo nshya mu kanwa kanjye. Mvugira ngo amina. Amina cyane. Yesu ashimwe. Ndakeka Imana hari igitangaza igiye gukora ku buzima bwanyu. Yesu ashimwe cyane. Hari Imana igiye guhindura mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Amina. Imana namwe ngo hari igiye guhindura ku buzima bw'uyu mwana. Yesu ashimwe cyane. Amina. Pastor Peter, iri joro ndi gusenga hari Imana yavuganye nanjye. Hari Imana yashyize ku mutima wanjye. Yesu ashimwe cyane. Dayimoni iri muri uyu mwana y'uburwayi igiye kugenda uhereye kano kanya. Yesu ashimwe cyane. Yani ni rebozo mendotai. Nagira ngo mufukame dusenge. Mufukame dusenge duhamagara Imana. Yesu ashimwe cyane. Reka icyubahiro tukiyambure, icyubahiro tugiye Imana. Yesu ashimwe cyane. Yani ni rebozo mendotai. Turagushimye nyakubahwa Imana. Imana igira neza itareba nk'abantu. Imana igitangaza. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndirukana buri dayimoni yose iri mu mwana y'uburwayi mu izina rya Yesu. None haguruka ube muzima ugende. Mwami Imana turagushimye kuko hari icyo uhinduye ku buzima bwe. Turagushimiye ko uburwayi bugiye. Turagushimiye kugize ibyo uhindura. Bayaninire bozo mendotai. Uyu mwana ntabwo ari uwo gupfa ahubwo ni uwo kubaho. Haleluya, haleluya. Mwami Imana urakoze kuri Imana igitangaza. Imana itareba nk'abantu. Urakoze papa. Tugusabye bike ibyinshi biduhera ubuntu. Nizeye ko uburwayi bugiye. Nizeye ko urugo utanzemo amahoro. Nizeye ko abana bari mu rugo bahaye umugisha. Mu izina rya Yesu Kristo urakoze Mana. Urakoze kugirira neza mu izina rya Yesu. Amen. Yewe sha. Yewe. Urukundo umeze ute? Urukundo umeze ute? Peter muhereze Imana icyubahiro.
hari icyo Imana ikoze ku buzima bw'uyu mwana mwe mumuryamishije kugira ngo mushakire n'utuza we ariko ndakeka Imana hari ikirahindura muri we amasengesho yarakora pastor n'umuriro wagiye Imana irabikora rwose muhumuro Imana iragira ikihindura rwose mama aragerageza kumwitaho cyane ni ukuri ubuzima tubayeho bwa buri munsi ariko Imana rwose igomba kugira icyo ikora uko umeze ute uko umeze neza hereza Imana icyubahiro rero hanyuma Peter wihangane ntabwo ntinze hari ahandi nari ngiye gukora umurimo w'Imana nari ngiye gusengera abantu uyu murimo ntabwo uba woroshye ni ukugenda dusengera abantu kandi Imana ikagira icyo ikora rero munyihanganire yego munyihanganire hano ni mu rugo ntabwo nzabagaruka rwose yego uradufashe sawa rero yego sawa wakize humura karaza koroherwa rwose nta kibazo uyu murimo se ko utoroshye wa muntu ntabwo biba byoroshye uyu murimo w'Imana tugeza tukawukora n'aya mabuno y'uyu mukobwa urabona uyu mukobwa ndushije nasi unugeze aho ngaho kunsuzuguza ibintu hagazi nk'ibi bibagenda mu muhanda aramaze ariko amaze siki nawe urakabije ariko ubundi icyatubona muri ane iki ayo mabuno yawe wagira ngo batinye uri umupanga cyane uri kugenda waje ndakwiyamye wa mugore ugeze aho ndakwiyamye naho ugeze umva nkubwire wa gakobwa we ndakwiyamye ku mugabo wanjye 2 3 ndakwiyamye n'undi munsi nzongera kukubona n'umugabo wanjye nzakwereka washoje umva nongera nkubwire ndakwiyamye umva mada nakubwira ngo nture sire hasi nzakunoba umva ndakwiyamye nongera nkubwire ngo ndakwiyamye nagukubita fasha nkwereke ndakwiyamye